njya mu iyerekwa mbona ndahantu witegeye ikirere cyose narakibonaga imbere y'aho duteganye nabonye abamarayika barindwi yego abamarayika barindwi bari bari ku murongo ariko umwe ari imbere yabo nk'intambwe imwe bari bari ku murongo bameze nk'abantu benda bagiye nko gutangira nka kurya abana batangira nko kuba bari ku murongo biruke ubwo ni ngo bari bari ku murongo umwe mbese baringaniye atari umwe inyuma yundi yego umwe rero yari imbere yabo ho nk'intambwe imwe nibwo numvise ijwi rinze aho rirambwira ngo ariko bari bafite impanda mu ntoki zimeze gutya wari bwabone impanda ubwo ni iki wari bwabone turatuntu abakinnyi b'umupira bagenda bavuza byavuvuzera nabonaga ariko bimeze ubwo rero umwe narabwiye ngo iyo yarayivugije ngo iyo mvura yaraguye ngo yanyagiye abantu benshi ngo nubwo batabyitayeho numvuga buranyishe maze kubwirwa ngo bari abatandatu basigaye ngo bagiye kuzivugiriza rimwe zaburi nshya turabasuhuje abakunzi ba zaburi nshya amahoro y'imana n'abandi namwe ngiye basuhuzana twasabye Yesu Pamphile kuri kamera ndi kumwe na Aime nkuko mubibona uyu munsi twasuye umubyeyi kandi ndabona ko harakuze kuba ari umubyeyi ubwabyo ndagira ngo musabe yadusuhuze yibwire nawe kurikeza buri kimwe kano kanya murakoze Yesu ashimwe nitwa Elizabeth Nyirankizi ariko nzi ku izina rya nzwe ku izina rya mama tuyishimire hano niho nkorera mama tuyishimire hano niho ukorera ubuzima bwawe bwa buri munsi ndabona ari bitenge no kudoda harya ubundi bahaturiniye hano ni mu Gatare munsi y'akarere ka Bugesera muri Nyamata hano mbere hano mbona ikigo ni aho hahuza akarere ka kera hano ari umurenge ubu ngubu hano hahuza akarere ariko n'ubundi aho kari si kure yaho ni haruguru yaho gato yego rero turagusuye uyu munsi tugusanze mu kazi kandi nubwo tukakuvanyemo wari uri gucyara hano no kudoda ariko turifuza ko tuganira cyane ku bintu by'Imana rero kuko ntujye kuganira ari iby'Imana nagira ngo tubanze tuyisabe yemere kubana natwe muri kano kanya muri kino kiganiro kuko niyemera kubana natwe ibintu biraba mu izina ryayo kandi biragira umumaro twagira ngo tugusabe rero dusengere nano tubone gutangira katusenga Imana turakubashya Imana yaremye ijuru n'isi icyubahiro n'ikibi cyawe batugire neza uraturinda barinze abavandimwe guturuka aho bari bari bageze hano amahoro izina ryawe nirishyirwe hejuru turakwinginze ngo rukire kubana natwe muri iki kiganiro ntabari twebwe uwiteka ahubwo imbaraga zawe nyinshi zituzenguruke icyubahiro cyawe gikomeze kuganza mwanya wose dutangiye n'uwo turi busozeho uyoborwe nawe mu izina ryawe ryera Yesu amen yego murakoze hanyuma urubatse ufite umutware cyangwa nuko ufite umwana bisanzwe gusa ndubatse mfite umutware n'abantu umunani urakijijwe ndakijijwe mu buzima busanzwe mu itorero ukora iki mu itorero ndi umuririmbyi muri korajwi rya Yesu ndi umudiyakoni ku mudugudu w'Imaranyundo nkora umurimo w'Imana wo gufasha abana biga mu leta Nyamata ndi umuniyeri wabo yego ubwo umuniyeri ni umuyobozi ushinzwe nk'ubuzima bw'umwuka mu banyeshuri nivuga butumwa hanyuma tuguhaye ikaze rero kuri kamera za Zaburi nshya twagira ngo nubwo tugusuye hano abantu barabibona ko twicayana ari ibitenge niko kazi ukora uradoda ukanacuruza ibitenge ariko kandi ikintu kitugenza ni ukwanga tuganirize ku ijambo ry'Imana ibintu by'ubuzima bwo ubundi wakijijwe ute wowe wakijijwe ryari nakijijwe ndi umwana muto mfite imyaka igeze nko muri 15 muri icyo gihe rero hari muri za 90 na rimwe gutyo ni mu gihe ubutumwa butari bwasakare cyane ariko iteka agenda dufasha mu nzira nyinshi twaciyemo zitandukanye zigaragara nk'ibikomeye ariko turashima Imana ko tukibirimo Imana ishimwe yego icyo gihe ivuga ubutumwa ryari rimeze gute hano ese uvuka hano mu Bugesera cyangwa nuko hashatse ntabwo narashatse ahubwo narimutse ubundi mvuka mu majyepfo mu karere ka Gisagara nta myaka myinshi maze ariko iyo maze yose igera nko mu 10 hano muri Bugesera hano muri Bugesera hanyuma ubwo muri Nyamagabe icyo gihe mu kizwa mu karere k'amajyepfo mu majyepfo muri Nyamagabe
Oya gisagara. Muri gisagara. Ubwo icyo gihe muri gisagara niho wakirijwe. Ivuga ubutumwa ryawe ryari rimeze gute muri imyaka 90 ukiri agakobwa k'inkumi. Abarokore bari bake cyane twabitaga abasazi. Bagendaga bavuza udupendo mu muhanda, bakoma amashyi, tukabona n'abantu bakururukana cyane, bajya mu mazu y'umuntu baririmba, umuntu akabona n'umuco yumva atanakunze rwose. Ntabwo insengero zari bwagwire zigiye zubakwa vuba, zigiye zigwira vuba, ubundi insengero zari nkeya, bakoraga ingendo, ugasanga baragenda baririmba mu nzira, bagakunda gusurana cyane. Nuko ni ukuvuga ubutumwa ryari rimeze. Iyo wakizwaga rero muri icyo gihe wahuraga n'ingorane n'ibigeragezo, kuko ababyeyi benshi ntibabyiyumvagamo. Ni muri ubwo buryo rero twagiye dukizwa, ariko duhura n'intambara zitandukanye, ariko Imana yari yaduhamagaye ikomeza kutwihanganisha. Wakijijwe wowe iwanyu batarakizwa? Ntabwo bari bakijijwe. Byari bimeze gute kuri wowe? Njye ngitangira gukizwa nta babyeyi nari nafite, data gusa, nta mama wanjye nari mfite. Nabanje kubaho rero ndi mu buzima bw'ubupfubyi, nahoranaga agahinda n'umubabaro, nahoranaga intimba, ariko nari ndi muri Katolike, nari umuhereza, naharaniraga kugira ngo nzajye mu ijuru, kuko navuga nti ubwo nababaye mu isi nkaca mu buzima bumbabaje, reka ngerageze ndebe ukuntu najya mu bintu by'Imana cyane nzigire mu ijuru. Nari ngiye no kujya mu babikira, kuko navuga nti Bibiliya yaravuze ngo abazaba batwite na bose ntabwo bazabona ubwami bw'Imana, none kugira ngo nzabujye mu byanga byakunda ko ariho nabonera umunezero, reka nigire mu babikira. Ndaniyandikisha kwa padiri, bambwira amasomo nzajya nkurikirana cyane kurusha ayandi, kuko nari ndi mu ishuri. Ariko noneho birangira numvise ijwi rimbwira ngo ninjye gusenga, kandi ntabwo ryanyemeje kujya mu kiliziya, nubwo ikigo cyacu cyari cyegereye kiliziya, ahubwo nagiye kugenda urugendo runini ngera ku rusengero rw'abarokore. Ntabwo wari umunsi wo ku cyumweru, ntabwo wari umunsi w'amateraniro, gusa nasanzemo korari kurepeta, ninjiramo gutyo. Sinari nzi ko bakora, nari nzi ko menyereye ahantu bakora ku kimenyetso cy'umusaraba, nta mazi y'umugisha nabonyemo. Rero naragiye ndiyicarira, ariko igitangaje rya jambo Salomo yasenze ryansohoyeho nkimara kwinjira muri iyo nzu. Ka gahinda kose, ya ntimba yose, w'amabaro w'ubupfubyi, kwa gusuhuza umutima, yamarira byahise bikamuwa munsi, umva muri gihe haje mu gitereko cy'amahoro. Nuko nakijijwe. Iryo jwi ryakubwiraga kujya gusenga ryabikubwiye uri mu kiliziya uri iwanyu waruriye? Nari nicaye mu ishuri ndi kumwe n'abandi bana twiganaga. Ubwo wigaga muri primaire icyo gihe? Icyo gihe nigaga muri serayi. Muri serayi. Kumva ijwi riraje, none se ni naryo ryagusohoye, byagenze gute? Njye nirirwanya izo ntambara mu mutima wanjye, ngo ninjye gusenga, ninjye gusenga, ninjye gusenga. Ntashye dusohotse, aho kugira ngo ntahe nerekezi wacu, nduca ku rugo nkomeza inzira igana ku rusengero rw'abarokore. Nawe mu bintu utazi? Mu bintu ntazi. Ntabwo hari ku cyumweru ngo mvuge ngiye mu materaniro, nagendaga ahubwo nyoboza. None se ubwo wageze muri urwo rusengero, insengero z'abarokore icyo gihe nyinshi zasaga nabi, zari utuntu tumeze nk'uturori, niko navuga, ari utuntu tw'utwondo turi aho, kandi kiliziya zari nziza. Byagenze gute kugira ngo wisange unezejwe n'ahantu mu by'ukuri ahubwo haciriritse ugereranyije n'aho uvuye? Ukuntu byagenze namaze kugeramo, ubundi nubwo nandi muri Katolike nahoranaga amarira, n'ubuhamya burebure hari se ntasubiramo aka kanya. Igihe kimwe yabaga nicaye ku kigundu cy'isina ndi kurira kubera ibyambayeho, narerwaga na muka data, yaratwishe nabi, nta kurya, nubwo najyaga ku ishuri maze nka gatatu narya cyangwa se maze nka kane, nahoranaga umubabaro. Hagiye badutumaga kwiyogoshesha nkabura umuntu unyogosha, igihe kinini nkaba ndi kurira. Hari igihe n'umwarimu yatwirukanye ngo nitugende dushaka utwogosha, aratugira inama ati niba muri impfubyi nimumenye ubwenge, mugurugwe mbe mwiyogoshe, njye n'undi mwana w'impfubyi turatemagurana amaraso arava. Ubwo rero ako gahinda kose ntabwo muri Katolike numvaga naragashize, nubwo hari mu marangi n'amashusho meza ya Bikira Mariya, ntabwo nari naragashize. Ariko umunsi ninjira muri iyo nzu y'Imana, kari akazu gato, hari abamisiyoneri bari barakubatse kari gato kangana n'icyumba cy'inzu y'umuntu. Nuko nkimara kwinjiramo rero, koko hari hagayitse, hari mu mukungugu n'ibitaka byaratumukaga. Nkimara kwinjiramo sinasenze, sinahumirije, ntabwo nenze ko bahumiriza bizi twasengaga dukanuye muri Katolike. Icyantangaje ni ukuntu nahise numva amahoro ntazaturutse. Korari yari iri kurepeta, nabwo nasanze bari gusezeranaho bataha, nanjye mpita nsohoka mbona mwabo tuziranye, mpita ntaho, ariko ntahana ikintu cyitwa amahoro.
nuwa ngo ni ibintu byikoze ibintu byikoze none se ni gute umuntu ajya kurugera ku rwego rwo kuba muhereza atarumva amahoro atarabahuka mu mutima kugira ngo ubundi umuntu abumuhereza we wagiye kuba muhereza byaciye mu yihenzira nagiye kuba muhereza ashaka numvaga nakora ikintu cyose cyatuma nzagera mu ijuru bituma nshaka kubishyira mu imbaraga zose narara nababarijwe mu rugo nakubiswe n'ubuzima bwo mu rugo bukacya njya mu bahereza hajya guhereza misa bakantondeka kubazahereza misa ya mbere cyangwa se bakanshyira kuri misa zo kumubyizi ariko nataha nkasubira muri wa mubabaro ariko ntabwo byize bimvura gahinda nari mfite mu mutima umunsi nagiye mu nzu y'Imana nibwo nabonye amahoro biratangaje hanyuma se ubwo ko nabwo wahavuye ugataha ugeze mu rugo amahoro yayisongera aragenda byo byagenze gute nageze mu rugo barabimenya ko wagiye mu barokore ahubwo noneho mba ntangiye urugamba bamenya ko nagiye mu barokore mba ntangiye urugamba rukomeye mba ntangiye guhimbwa amazina mba ntangiye ibintu bikomeye cyane amazina baguhimbaga icyo gihe yari ameze ati mva nk'umwana w'umukobwa ugiye mu bintu by'abarokore hari ibintu bitaga ngo Yesu yamuntuyeho baravuga ati ubwo Yesu yabaturanyeho mwa mwagiye mu byumba ngo Yesu abaturaneho tukitwa indaya ari umunsi navuye mu masengesho rero y'iminsi itatu baranyirukana bati n'abaturage bari baje kwinywera inzoga adati yakundaga kugira urwagwa kandi umwana yari yahawe ibyo bita guhazwa mu katolike abantu baza kubanza kwinywera urwagwa batungutse baravuga bati reka da nta kuntu umwana w'umukobwa arara gatatu ku gasozi inkoko araye ku gasozi iba yabaye inkware ubwo rero ntakiri umukobwa irukana baranyirukanaga mfata utwenda ndagenda icara ku muhanda umusaza arazarampanurira aravuga ngo Yesu ntiyazanywe n'amahoro ngo Yesu yazanywe n'inkota ngo yaje gutana umwana na senga umukazana na nyirabukwe nari ndimo ndiramarira arongera aragenda ndongera ndahaguruka ari umusaza usanzwe ari umusaza usanzwe uramuzi se yarapfuye yitwaga amazina yitwaga amazina karaveri yaratenga kuri ujya wumva gihayima nawe yahuraguraga ibigambo byose abonye agenda ahuragura ibintu by'ibigambo mbese asanga aho ngasanga ndikurira ahita ambwira mu magambo yose nuko mpagurukaho wumva uratuje noneho ubwo se urahavuye nagiye kureba umuhungu twe twasenganye nsanga yo iwabo bamuteguriye igikoma nsanga bamuteguriye akagari n'agasosi arambwira ati karimu ndagenda turarya ariko gese nabashaga kurya arangije ati tuza umbwire mubwira ibyambayeho byose aransengera amaze kunsengera avuga ati ndumva umutima wanjye hanyemeje kusubira mu rugo rw'ababyeyi ndongera nsubira nsanga bagiye mu misa ya wa mwana wari wahawe njya kuryama kwa muramukazi wanjye nta muntu ugeze umpa gakoma ari bamasengesho y'iminsi itatu twakoraga urugendo rw'isa kuva ku rusengero ndazangira mu rugo sinabona unyakira nyuma yaho rero nibwo naje ndaryama ndasinzira twari tumaze igihe tudasinzira nuko amasengesho nkabaga muri benshi nano bigatuma korari yarayakorari yarayakorari yose nta kuyakira kwabagaho oya buri wese ahita agatakaga iwabo rero nawe nasangaga unyakira nuko amaze kumbwira ngo arumva mu kwizera ko nkwiye gusubira mu rugo nibwo nahereye ko nsubira mu rugo icyantangaje bavuye mu misa babyibagiwe ko bari banyirukanye bahita batangira kuntegeka imirimo ndongera ngo mpa mu rugo n'inshuro nyinshi bagiye banyirukana Imana ndwanirira ariko nakubwiye ngo nagiye nsimbuka byinshi kuba ngezanjye isenga ndabishimira Imana yego hanyuma igereranyije imibereho y'abakristo b'icyo gihe nabo ubona bitandukaniye cyangwa bihuriye kuki ahantu bitandukaniye kera umuntu yajyaga mu rusengero azi icyo gukora kandi yagendaga ahamagawe n'Imana ku buryo wamubaza nyirizina ati wahagurukijwe n'iki agahagarara hari akakubwira ati ndiyumva mu muhamagaro Imana yangendereye gutya nahagurutse gutya mfite ibihamya bimpamiriza ko ari Imana twahuye ariko muri iminsi ya none rero ukuntu mbibona umuntu ajya mu rusengero gushaka aderesi ndajya mu rusengero kuko ariho ababyeyi be basengera nta kurya muhagurukije nta muhamagaro yumvisemo ndakajya mu rusengero kugira ngo yambare imyenda mishyashya atembere ibyo bigaragarira ku mbuto abantu berera mu nsengero icyo kikwereka itandukaniro kiri umuntu akizwaga akijijwe kandi abarokore ba kera barakundanaga si kwacu bajyaga bampa ibipatane babanje kubona ngenda gusenga ku ngufu noneho ntangiye kujya njya gusenga ku ngufu batangira kujya bambwira bati kugira ngo ugiye none ubanze ukore kiriya gipatane igipatane ntabwo ni igiki umusiri baguhaga no guhinga abarokore bakaza kuhahinga kugira ngo bambohore tujyane ubwo aho wakahahinze nk'icyumweru gataza abantu batanu mugahita muhahinga mugahahinga
Jesse nanzi no guhinga. Reba umwana wakure mu buzima bw'ishuri. Nubundi kandi guhabaga ari nko muri weekend cyangwa se ari nko mu kiruhuko bakambira guhinga ntabishoboye. Aho rukore bazaga bakahinga kugira ngo nkunde ngeye. Bivuze rero ko ikibazo uyu munsi abakristo bafite ntabwo bahamagawe. Kuko yisumye kuva mu itangiro kugeza mu byahisho nta muntu ukoze ibimana n'umurimo imana batavuganye kuko ibireka mbivuge mbitsindagira ni ikibazo gikomeye itorero dufite iyo turebye impamvu imana yaremye Adamu tubona icyo yari muremeye kuko irabimubwira mu ngo utware ibi donc imuha ubutware kuri ibyo imuzanira Eva bigaragaza icyo bivuze hanyuma iyo turebye abandi bakoze ibimana bagiye babaho nka Seti imana amubwiye kimuhamagariye iyo turebye wenda ubwo twimutse tugeze kwa Noa iramubwira ngo ndaje kugira ngo tuvugane ibyo ugiye kunkorera urabaza ubwa inkuge imeze gutya mu buryo bumeze gutya tuzamutse tugeze kwa Aburahamu iramuhamagara baravugana twimutse Isaka imana bavuganye nayo Yakobo baravuganye imubwira niki ishaka ko akora Mose baravuganye Yosuwa baravuganye tugeze mu bacamanza nta mucamanza n'umwe utaravuganaga n'Imana tugeze muri Samweli Imana imuhamagara imubwiye iki mugiye kumukoresha twimutse mu mubami no mu ngoma umukozi w'Imana wese urimo aho ngaho afite ikintu yahamagariwe kandi kigaragara ubwo mvuzemo ba Eliya mvuzemo ba Elisa mvuzemo ba Yeremiya mvuzemo ba Yesaya na ba Ezekiyeli n'abandi bantu bose nk'uko mubazi ndihuse ngeze mu isezerano rishya Yesu yahamagaye abigishwa be atoranya intumwa 12 zibwira icyo zihamagariye Pawulo ahamagarwa Yesu baravuganye ubundi umukristo w'uyu munsi witwa ko ari umukozi w'Imana yavuganye n'iyihe Imana bavuganye iki ese ibintu Imana mubwiye gukora nibyo akora ibyo bise bituma uvuze iryo tandukandura ubona mu bakristo bo muri icyo gihe n'abuyu munsi bitambona ko impamvu ikomeye ya mbere ni iki wowe kuko ngukurikiye kuko wahamagawe kuko ibi byabagasanzwe bibaho Aburahamu yarahamagawe Loti barajyana ariko muza ari byabaye kuri Loti byaba ari ryo tandukandura kuko rinini nkuko ndyumvishe nkuko nkurikije iby'umbwiye ryaba ariyo mpamvu nawe ubona y'abakristo y'imibereho y'abakristo uyu munsi nabo muri icyo gihe bibona cyane ke kubona abantu nkabona imirimo bakora nkatekereza ukuntu twatangiye dusenga nuko twakoraga nkareba ukuri kwabaga mu bantu b'Imana nkabona muri iyi minsi ntako kandi impamvu nkazibona umuntu aritwara uko yishakiye nta ukemera kuyoborwa n'Imana nubwo ari mu nsengero ntabwo bashaka kuyoborwa n'Imana umuntu wese arashaka gukora ibyirari rye yego hanyuma wenda tutizimye mu magambo kuri ibyo kubera ko kugira ngo nze hano nuko hari amakuru numvishe nayakuye mu bantu ari bukubwire wihangane ariko hari ibintu Imana mwavuganye muri iyi minsi kandi mu gutegeka kubivuga byaba ari ukuri ibintu Imana twavuganye birahari hari ibintu tujya tuvugana n'Imana no muri iyi minsi rero yarongeye ngarukaho imbwira n'ibindi bivuze ngo hari ibyo yakubwiye byawe by'umwihariko n'ibyo yakubwiye kubwira abantu hari ibyo yagiye imbwira mbere y'ibi ikantegeka no kubibwira abantu bahari nyine bari aho ngaho nkabibabwira cyangwa se abandi nka tukaba tutarabonana ariko ku giti cye yego donc hari ibyo yajya gukubwira none akakubwira tugende umbwirira pamphile ubukena gutya ukazi kumubwira haza nkabimubwira hari n'ahantu igi ntuma ku nsengero runaka yego nkajyayo hanyuma rero uwo muri iminsi ngo hari ibintu Imana yakubwiye ibyo bintu bimeze gute cyo bintu birahari Imana yarabimbwiye turi busome muri Bibiliya muri Ezekiyeli bice muri Ezekiyeli mu gitabo cya Ezekiyeli birimo sinzi niba wadusomera muri Ezekiyeli igice cya kangahe igice cya karindwi Ezekiyeli igice cya karindwi uhere ku murongo wa gatanu ugeze ku wa cumi na gatanu Ezekiyeli karindwi gatanu cumi na gatanu haravuga ngo uko ni umwami w'Uwiteka avuga ati ikibi kimwe gusa dore kiraje herezo riraje amaherezo araje biragukangukiye dore biragusohoreye igihano cyabo kikugeza wa muturage wo mu gihugu igihe kirasohoye umunsi uri hafi umunsi w'urungano mu misozi
suwo kuvuza impundu. Noneho ngiye kugusukaho umujinya wanjye, ngusohoze uburakari bwanjye kandi ngucire urubanza ruhwanye n'imigenzereze yawe, ugarukeho ugaruruho ibihwanye n'ibizira byawe byose. Ijisho ryanjye ntirizakureba neza kandi sinzakugirira ibamba, ahubwo nzakugaruraho ibihwanye n'imigenzereze yawe kandi ibizira byawe bizakubonekaho. Muzamenya yuko ari njyewe Uwiteka, ari njye Mana hano. Dore wa munsi ngo yuraje igihano cyawe kirasohoye, inkoni iragushibukiye, ubwibone bukumezeho, urugomo rurahagurutse, ni nk'inkoni ihana ibibi. Ntawe uzasigara muri bo, mu nteko zabo no mu butunzi bwabo nta kizahasigara. Habe n'icyubahiro cyabo, igihe kirasohoye, umunsi ugeze hafi, umuguzi ye kwishima n'ugurwaho ye kuganya, kuko umujinya ugeze ku nteko zabo zose. Kuko ugurwaho atazasubira ku byaguzwe naho byaba bikira aho, kuko iyerekwa ryerekeye ku nteko zabo zose ritazahinduka ukundi, kandi nta uzikomeza ari mu bibi kandi akiriho. Impanda zirabahuruje, ibintu byose birabiringaniza, ariko nta n'umwe wagiye mu ntambara, kuko uburakari bwanjye uri mu nteko zabo zose. Hanze hari inkota kandi imbere hari icyorezo n'inzara. Uri mu gasozi azicwa n'inkota, na uri mu murwa uzatsembwa n'inzara n'icyorezo. Aho ni 15 nangirira. Aya magambo akomeye wayahawe uti, ese na yonyine wahawe cyangwa hari n'andi? Nagiye nyahabwa mu bitandukanye, ayo niyo nabanje guhabwa. Ayo nabanje guhabwa. None se ibi bintu byaje gute? Dutangirire Imana yagusuye, wari mu nzozi, byaje gute? Yansuye nsinziriye. Yego. Njya mu iyerekwa, mbona ndi ahantu hitegeye ikirere cyose narakibonaga. Yego. Imbere y'aho duteganye nabonye abamarayika barindwi. Yego. Abamarayika barindwi bari ku murongo, ariko umwe ari imbere yabo nk'intambwe imwe. Bari ku murongo bameze nk'abantu benda bagiye nko gutangira, nka kurya abana batangira nko kuba bari ku murongo biruke. Ubwo nubwo ngo bari ku murongo umwe, mbese baringaniye atari umwe inyuma y'undi. Yego. Umwe rero yari imbere yabo ho nk'intambwe imwe. Nibwo numvise ijwi rinzaho rirambwira ngo, ariko bari bafite impanda mu ntoki zimeze gutya. Wari bwabone impanda? Ubwo ni iki? Wari bwabone turiya tuntu abakinnyi b'umupira bagenda bavuza byavuvuzera? Nabonaga ariko bimeze. Ubwo rero umwe narabwiwe ngo iyo yarayivugije ngo iyo mvura yaraguye ngo yanyagiye abantu benshi ngo nubwo batabyitayeho, numva ubwa buranyishe maze kubwirwa ngo bari batandatu basigaye ngo bagiye kuzivugiriza rimwe, numva ngize ubwoba. Iya mbere yaravuze igusha imvura abantu irabanyagira ntibabyitaho ngo ariko noneho bari batandatu basigaye ngo bagiye kuzivugiriza rimwe. Sinjye kubashyira ngo batoye umurongo umwe nyine baringaniye cyane. Nagize ubwoba rero ndavuga nta yiwe, ubuse dukora iki? Ryajwi rirambwira ngo musenge amezi atatu. Ngiye muri ngewe numvise bitakunda, numva ntibyashoboka. Ndavuga ariko se ubu twasenga amezi atatu, ukwezi kumwe kugira iminsi 30, amezi abiri yagira iminsi 60. Mugihe ngeze ku mezi atatu nshaka kumvikanisha yuko ayo masengesho atabaho, mpita mbona babandi batandatu baravugije, kandi koko bavugirije rimwe. Bakimara kuvuza rero ibintu nabonye biteye ubwoba. Nabonye imvura nyinshi, nabonye igicuku cy'ijoro, igicuku sinzi ukuntu nabona, nta shusho yacyo nabona. Nabonye igicuku giteye ubwoba. Muri iyo mvura hari harimo ibintu by'imiyaga izamura ibintu by'isakumba, mbona bikwiriye ikirere byerekeza aho narindi, nakubwiye ko nabonaga duteganye, mbona bije bikwira ikirere bizimanganya, mbonye bigiye gusatira aho narindi ngira ubwoba ndiruka. Muri uko kwiruka mpita nkanguka, maze gukanguka rero byanga kumvamo, kurya birananira, numva meze nk'umuntu warembye, nkajya nsuhuza umutima. Naje naho ku kazi gukora birananira, kubw'amahirwe ubona umubyeyi dusengana turirimba naje kunsura hano, ndabwa nkicara nkubwira ibintu byanyiriwemo.
maze kwicara ndabimwiganira uko byatangiye aravuga ati ariko ukabona ibintu nk'ibyo ntubibwire pasiteri ndavuga nti ndibuze kubibwira pasiteri ubwo rero hano hinjiye umuhanuzi arambwira ati ariko Imana irambwiye ngo haguruka ujye kuburira abantu umuntu tutavuganye ntazi ibyo narayemo ntazi ubwoba mfite ndatangira ndamubaza ntariko se urimo urahanura urimo urerekwa urimo urarota wambwiye ibintu urimo ati Imana irambwiye ngo haguruka uburira abantu nuko ubwo rero nibwo natangiye kujya mpamagara umuntu ku giti cye mubwira mpamagara umuntu ku giti cye mubwira na pasiteri turavugana ndabimubwira bagenda bampa inama zitandukanye ariko uwo munsi twari dufite amasengesho turi busengane n'abantu tubana muri groupe ndabahamagara ndababwira ariko nubwo dufite amasengesho uyu munsi muri groupe mfite nibyo naraye mbonye batese bimeze gute mbibiganira nk'uko nguko mbikubwiye baravuga ati ariko koko watinyutse uriruka iyo uguma hamwe ugasobanuza neza ibyo bintu kuki wagize ubwo bukiruka ntuzi ko tujya dusenga amasengesho y'iminsi 21 ntitugire uko tuyapanga se kandi tukayakora ntuzi ko tujya dusenga amasengesho y'iminsi 40 ntitukagire uko dupanga tukayakora nose izo mbaraga dukoresha ko atari zacu iyo usobanuza neza atahubwo rero twebwe tugiye kuyatangira ahubwo dusobanuze neza ibyo bintu niba dusengera hamwe ubwo dufatanyije umutwaro nawe tangira usenge nibwo twatangiye rero none turasenga ntangira kubaza Imana nti niba ushaka ko mbivuga ibi bintu nabibwira abandi ni bande bigenewe muri uko gusenga rero ziko ari muri covid ntabwo tuba dusengeye hamwe ngo twica ahantu hamwe ni ku mbuga ni kuri telefone tukavuga ngo uyu munsi ni amasengesho ariko ubwo twapanze nyirizina uko tuzajya dukora ayo masengesho tuti iki niki tuzadusenga gutya iki niki dusenge gutya tugira uko twabipanze tukayakora kandi nta kintu bidutwaye Imana uragiye tugendera mu ijambo ryayo nibwo ijambo ry'Imana ryakomeje kujya rinzaho cyane rimpa ubusobanuro bwimbitse nuko ngo uko bimeze hanyuma ukimara kubona impanda zivuze ikintu cyaguhagaritse umutima cyatewe n'iki cyatewe nuko mbona kiri kugenda kizimanganya isi nta muntu nabonaga nta mazu nabonaga ahantu biciye hose nabonaga hasigara nta kuvuga ngo nabonaga hasigara wari umwijima sinzi uwo mwegiputa sinzi ukuntu wari umeze ntabwo mbizi ariko numva wari umwijima uteye ubwoba gusa nicyo nakubwira ni ukuvuga ngo wabonaga ari nk'uko umuyaga wahuha uva hariya ugenda ariko aho ugeze hose ntiwongere kugira ikigaragara aho ugeze ntiwongere kugira ikigaragara kandi bikagenda bisakara isi yose bisakara isi yose kandi byihutanaga imbaraga nagiye kubona mu kanya gato mbona bigiye kunsatira niko gukizwa n'amaguru ndiruka hanyuma muri ko gusenga no kugisha inama Imana igusobanurira iby'aya magambo yo muri Ezekiyeli nta bundi busobanuro bundi nyuma yigeze iguha ese yakubwiye kujye kubibwira abantu bameze gute na ni idini runaka gutumyeho ni Rwanda se yagutumyeho cyangwa akubwiye kubibwira abantu bazabasha kubyumva bose Imana yarambwiye ngo nimbibwira abantu bose abarebare abagufi abakire abakene aboroheje n'abakomeye nuko Imana yambwiye hari n'ikibazo nasengeye nabwiye Imana ni none se Mana abantu nibemera guca bugufi bagakora n'amasengesho kwagire neza abantu bininewe umukozi wawe yababuriye bagakora amasengesho ugakuraho ibibi wibwiraga kuba wari ugiye kubagirira twebwe ne turamuka duciye bugufi tugakora n'amasengesho abantu bose bakemera bakayakora biriya bintu nabonye uzabikuraho Imana impa amagambo ari muri Zaburi ibice 91 n'ubundi kandi uhadusomere ni amagambo menshi urahera ku murongo wa mbere ugere ku murongo wa 16 Zaburi ya 91 kuva ku murongo waho wa mbere kugeza ku murongo wa 16 Zaburi ya 91 kuva ku murongo wa mbere aravuga ngo uba mu rwihisho rw'isumba byose azamugishuki ishobora byose ndabwira Uwiteka nti ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira Imana yanjye niringira kuko ari uzagukiza ikigoyi cy'umugoyi na mugigirimbo azakumundikiza moya ye kandi uzagihungira munsi y'amababa ye umurava we ni ingabo n'icyuma kigukingira igitego cya ninjoro
kizagutinyica cyangwa umwambi ugenda kumanywa cyangwa mugiga igenda mu mwijima cyangwa kurimbura kugenda kumanywa gutsemba kumanywa ihangu abantu ibihumbi bazagwa iruhande rwawe abantu inzovu bazagwa iburyo bwawe ariko ntibizakugeraho uzabiribesha amaso yawe gusa ubona ibintu by'abanyabyaha kuko ari wowe buhungiro bwanjye uwiteka wagize isuma byose ubuturo nuko nta kibi kizakuzaho kandi nta cyago kizegera ihema ryawe kuko azagutegekera abamarayika be ngo bakurinde mu nzira zawe zose bazakuramira mu maboko yabo ngo udakubita ibirenge ku ibuye uzakandagira intare n'impoma uzaribata umugunzi w'intare n'ikiyoka kuko yankunze akaramata ari cyo nzamukiriza nzamushyira hejuru kuko amenya izina ryanjye azanyambaza nanjye mwitabe nzabana nawe mu makuba no mu byago nzamukiza muha icyubahiro nzamuhaza uburame kandi nzamwereka agakiza kanjye amen ayo magambo rero arimo ubusobanuro bw'icyifuzo n'indi gusengera arinde kubaza imana n'ibyo bintu nabonye bizakurwaho gye abantu bose bazabemeye gusenga amasengesho gisubizo nabonyemo rero nuko imana izakiza uwabaye imbere yayo umuntu uzakunda gukiranuka niwe imana izakiza aho harimo amasezerano y'umuntu uzumvira imana akagenda uko imana ishaka hanyuma nkawe wamaze kubona ibi ese ubundi yaciye kimwe n'icyo bibonye ibi turi mu masengesho y'ukwezi kwa kabiri imwe mwahisemo yatangira tariki 29 z'ukwa karindwi ku itariki ya mbere nibwo twari tuyatangiye z'ukwa munani amwigamize birimo yageze kure hanyuma nagira ngo nkubaze ese gusenga amasengesho ubundi bimaze iki bizamara iki kuri uwo muyaga bizamarira iki abantu bazaba bayasenze icyo cyifuzo naragisengiye nacyo muri iki gihe tumaze dusenga nabajije imana ntese imana none abantu baramutse bemeye bagaca bugufi bagakora n'amasengesho ibintu nabonye wabikuraho wabihagarika dore ko abantu bininewe basenze igihe wari wababwiye bakakimara basenga ibyo icyo gihe we wasengaga ubaza ku Imana yabikura nabazaga Imana noneho njyewe oya ibyo rwose nkuko wari umaze kubidusobanurira ndumva nshaka ko nkibaza mu bundi buryo bumeze gutya umuntu uzayasenga bimaze iki kuko wenda we wabajije imana uyibaza ngo nitubisenga bizakurwaho oya kuko yagusubije irakubwira ngo ikubwiye bino bice tumaze gusoma bya Zaburi ya 91 ariko se umuntu uzaba uri kuyakora uri kuyasenga bizamufasha gute bizamuhe ni iki bizabimaze umuntu uzayakora n'utazayakora bazaba batandukaniye hari uko bamubwihisho bw'imana umuntu uzaba wayasenze nkuko wabisomye muri Zaburi ya 91 haravuze ngo uba mu bwihisho bw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose uwo rero uba mu bwihisho ntuza mbese ni mu buryo bwo guhungira ku mana iyi minsi y'amezi atatu nubwo tukomeje kuvuga ngo ni iminsi 90 ariko si byo kuko imana kubwiye amezi atatu n'amezi atatu ataza kugira n'uwumva ko twavuze ngo iminsi 90 ngagira ngo ni iminsi 90 imana avuze amezi atatu amezi atatu hanyuma ubwo utazahungiramo utazayasenga we byanze byemeza bari hanze y'uburinzi nk'uko ijambo ry'Imana ryahise ribisobanura umuntu utazayasenga iyo mvura izamunyagira kuko nuri wavugije impanda ya mbere narabwiwe ngo iyo mvura yanyagiye benshi ariko ntibabyitayeho noneho indi yo izaba yikubye gatandatu yanyagiye benshi nubwo batabyitayeho kuri umwe yikubye gatandatu noneho bazabyumva byanga byakunda inama rero nahaga abantu ni uko bayasenga kugira ngo bihishe mu mana bari batwikira batazanyagirwa n'iyo mvura ariko ubanza abantu ntabwo bumva uburemere bwabyo marayika bivuze intumwa ngo Imana yohereje intumwa ya mbere bisa no kugwa kw'imvura hagiye kuza intumwa esheshatu zizi icyarimo ubwo nicyo bivuze kandi nanone ibi bintu mba bintera ubwoba kuko hari igihe hari abantu tudajya dutekerezaho hari ibintu abantu tudatekerezaho kubera ko ntabwo umuntu yumva iyo gatandatu ikivuze mu mvugo z'ubuhanuzi ese nawe uratekereza ko zitaba impanda nk'ijwi gusa
ahubwo byaba nyine nk'izi nk'intumwa Imana itumye ndi gutekereza ko bifite ikindi bisobanura mu mikorere y'Imana cyangwa mu mivugire y'Imana iyo dusomye mu byahishuwe tubona mareka mbere ravugije impanda hakagira ibintu biba uwa kabiri yavuze impanda hakaba ibindi bintu uwa gatatu yavuze impanda hakaba ibindi bintu bivuze ngo impanda ni nko kutanga uburenganzira bw'ibintu byakorwaga none ikibazo ni impanda eshatu zigiye kuvugira icyarimo abantu ndabinginga ku bw'ubuntu bw'Imana musome igitabo cy'ibyahishuwe murebe ibi bintu buryo bikomeyemo gutumwa kumumarayika no kuvuga ku impanda icyo bikurikira hahita kurikira ikindi kintu kidasanzwe kandi akenshi abibiri koresha ko hakurikira gahishyana hata gakurikira ishyana ishyano rya mbere ishyano rya kabiri rero mwene dataho dukurikiye ibi bintu kuko uyu mubyeyi bivuze mu ijwi rituje kuko n'ubusanzwe nuko mubona murana ko ari umuntu wivugira make ushobora kuza kubyumva nk'aho ari ibintu byoroshye cyo kuri wenda iyo biba bivuzwe n'umusatuzi yateruye nk'ako kabati yakikoreye ati murapfuye ahubwo nibwo abantu bari kutekereza ko bifite uburemere ntabwo ijambo rigira uburemere bitewe n'uburyo rivuzwe ahubwo rigira uburemere bitewe n'urivuze wadusobanurira uburyo aya masengesho Imana akubwiye kazakorwa abantu bose baziyiriza ubusa ese bazaterana basenge bizagenda gute nk'uko bizi turi muri gahunda ya guma mu rugo imundi Imana irashaka umuntu ku giti cye umuntu ku giti cye azapanga uburyo abanamo n'Imana ushobora kwirirwa mu kazi ukavuga uti wenda n'urugero ngiye kuguha ukavuga uti mbere y'uko ndyama nzajya mfata iminota 30 ngi imbere y'Imana wenda ukwezi kumwe mu kwezi kwa kabiri nzajya nkora amasengesho iminsi umunsi umwe buri cyumweru ariko indi minsi yose uri imbere y'Imana ariko noneho umunsi umwe wo muri cyumweru ukiriza ubusuga senga Imana mukundi kwezi kwa gatatu ukavuga uti noneho ngiye kujya nkanguka rimwe nimara gukanguka mbyuke mfata iminota 10 navuye ku buriri senga Imana gusenga Imana no kwiriza ubusa niba yavuze amasengesho y'amezi atatu ntabwo avuze kwiriza ubusa amezi atatu yavuze amasengesho y'amezi atatu kandi amasengesho yose rero ntagaru kwiriza ubusa ngiye nkuko nabitekerezaga mu bwenge bwanjye numvaga ko mbwiye kwiriza ubusa amezi atatu nicyo cyari cyanteye ubwoba ariko hamwe no kugenda twungurana ibitekerezo n'abandi dutsangwa dusengana barambwiye bati ko tujya dukora iminsi 40 ntabwo Imana idusubiza ntabwo itwumva nose tumara iminsi 40 koko tutarya cyangwa tugira uko tubipanga ni muri ubwo buryo rero n'amasengesho y'amezi atatu ushobora kugira uko uyapanga kandi unarya ariko Imana ikabona kuri kuyasenga urihangana ibibazo niko kubaza ni uburyo bwo kugira ngo hatagira ikiducika kandi urakibonye bitewe nuko kibageranye ntabwo ari ukugira ngo menye ikintu cyose cyangwa se nkubazeho ibibazo ntutizera ahubwo nuko iyi Imana ivuze amagambo 100 ugatangaza 90 yandi 10 ashobora gutera ishyano kuko atazumvirwa kandi Imana kuyavuga yayavuze Imana yakubwiraga ko cyangwa mwiyereka wagize ry'iyo zo mpanda abamareka bavugirije rimwe wigeze harandi majwi ku ruhande wigeze wumva cyangwa ibindi bintu wigeze ubona wenda bidasanzwe bishobora kuba bifite ikindi kintu byadusobanurira nta bindi bidasanzwe nabonye kuko ushobora kubona imvura iri kugwa ariko imvura ikaba irimo umuyaga itari imirabyo n'inkuba ibitandukanye n'imvura yaba irimo umuyaga gusa ariko irimo inkuba n'imirabyo muri iyo yerekwa wigeze ubonamo inkuba n'imirabyo nabonye imiyaga serwakira imirabyo ntago nayibonye yego ubona no mwijima ugenda ese haba harimo amajwi yo gutaka no kuvuza induru waba warumvaga ntago nayumvise kuko nanjye nahise ngira ubwoba bwinshi nibara nari mu gusina yumvise kubera ubwoba nagize uriruka ndiruka uhita ukanguka cyane kuko aya magambo uko Imana yasobanuje igitabo cya Ezekiyeli birumvikana ko umuntu uyu mwijima atari umwijima gusa ahubwo urimo ibindi bintu kandi bikomeye ese
usibye ko Imana kubwiye ngo abantu basenge iminsi 90 cyangwa amezi atatu kugishaka kuba iminsi 90 irenga bitewe n'ukwezi uburyo Imana gusobanuriye miri yerekwa ikoresheje igitabo cyaheze cyiyere biragaragara ko uyu mwijima atari umwijima uzapasinga gutya gusa ahubwo urimo ibindi bintu hagati muri wo kandi ubundi busobanuro yaguhaye bwo kurengera abantu nanone birasaba guhungira mu Mana gusa ubwo bivuze ngo ukijijwa kizwe cyane amaramaze ese abantu bakijwe ba inaba Imana yabarengera yigeze iguha itandukaniro rizaba kubakijwe n'abadakijijwe ntago yambwiye umuntu ku giti cye ngo imbwire abakijijwe n'abadakijijwe yambwiye ko mburira abantu bose muri ayo masengesho nayo kugira gute nayo kwibaza ngo je n'Imana tubanye gute ayo masengesho yo gusenga no gufata uwo mwanya no gutekereza ku Mana no kwitekerezaho harimo kwihana harimo kwirinda urumva uri mu masengesho ntugende uvuga iby'ubonye kiri mu masengesho nta ntago wahura n'umuntu uri mideni ngutangira ubeshya beshye utangire mbese witwara nk'umuntu uri imbere y'Imana muri aya mezi atatu na mezi yo kuba imbere y'Imana no gukiranura ibidakiranutse hari ibintu abantu bumva bakabifata nk'ibintu byo gukina ariko birumvikana ko urengewe wenyine nuri mu bwisho bw'isumba byose kuko azama mu gicucu kishobora byose bityo ndabwira umuntu dukurikiye muri kano kanya niba uri muri Yesu wikinisha gusohokamo ariko kandi niba uri hanze ye ubyumve rwose ibi bintu biba bineye ubwoba kubereye mpamvu ntabwo abantu dukunda kubitekereza mu nyigisho nigishije ndumva ishobora kuba imaze iminsi mike isohotse kuri Zaburi n'amagambo asa gutya Imana yarambwiye kubwira abantu ariko umuntu utari mu imbere muri Kristo donc ubwo ari hanze y'ibipimo ku bantu babashije kubona iyo nyigisho nigishije nuko ibihe byose ntabwo tuvuga ngo Imana yadutumye kuko ndo burintu tujye tuvuga itadutumye nuko abantu bashobora kubifata ukundi n'ukundi ariko biragaragara ko kurengerwa kuri uyu mwijima ugiye kubaho n'iyi miyaga igiye guhuha kandi yikubye gatandatu ku impanda ya mbere yavuze havuze impanda imwe ntabwo nzi uburyo iyo mpanda wayumvishe nta nubwo nzi niba warayumvishe ko iyo mpanda yavuze kuko nabwo ni ikindi kibazo nk'uko abantu bashobora kuba batarabyitaho nk'uko Imana bikubwiye ariko nanone yikubye gatandatu niki kintu usaba abantu wowe by'umwihariko ni nk'iyi nama wagira abantu cyane cyane ukurikije ubukana bibonanye kuko njyewe nagira mbagira nk'umuntu ariko kandi ntibivuvanyeho ko umwuka w'Imana bamure twebwe hari abantu batekereza ko ibintu by'Imana ivuze ibi bivuze gutyo gusa nta kindi kintu ariko kuko abantu badashobora kubyumva kimwe niyo mpamvu Imana gishyira impano zitandukanye zo kugira ngo dufashe abantu bya bintu bazabashe kubyumva ushaka kuba uri umuhanuzi ukavuga gutyo gatugenda ariko inyuma Imana ikazohereza undi muntu kuza gusobanura bya bintu kuko ndimo n'abantu batazi ko Imana ivuga batanabyemera ni iyihe nama wagira abantu n'icyo wabwira abantu cyo gukora muri kino gihe ikintu nabwira abantu cyo gukora umuntu wese nagerageze yitekerezeho wenda muri amezi atatu ushaka kanya wihererane n'Imana ku isaha runaka watekereza umwanya runaka wafata mu gahe gato cyangwa kanini ugire kwibaza ngo Imana iri kumbona ite ese Imana ndamutse nyikeneyeho ubufasha bijyanye n'uko ndi n'uko imbona yabumpa kuko ijambo ry'Imana ravuze ngo kuko yakunze gukiranuka nicyo nzamukiriza kandi gukiranuka ubundi Imana nta muntu igifata ku ngufu umuntu wese muha uburenganzira bwe guhitamo rero nuko buri wese birashoboka ko wakumva wabana n'Imana birashoboka ko wakumva wabifata ukundi ariko inama nagira umuntu wese gerageza witekerezeho wowe n'Imana udashyizemo umugore wawe udashyizemo abana bawe udashyizemo inshuti zawe utavuze ngo pasiteri yamfashe iki gerageza wifashe hagati yawe n'Imana
muri aya mezi atatu mu gahe runaka, utunganye ibyo ugomba gutunganya, icyo wumva umutima wawe ugutegeka, uba ari icyo ukora. Yego, murakoze, tugana ku musozo, sinabura kwibutsa abantu imvugo y'Imana ko akenshi iba imeze nk'amakode. Kuba bamarika ari barindwi bishobora kuba bifite ikindi kintu bivuze bitari umubare karindwi gusa, no kuba ari ugusenga amezi atatu bishobora kuba atari amezi nko kuri kalendari izi dukoresha mu buzima, ahubwo iyo gatatu ivuze ikindi kintu, kuko imibare mu buhanuzi ivuga ikintu kinini. Ntabwo Imana ipfa kuvuga umubare mu buhanuzi gutyo gusa, buri mubare wose ivuze ibifite icyo ishatse kuvuga. Ntabwo nje hano kugira ngo nigishe abantu ibigendanye n'imibare mu buhanuzi kisobanuye. Uyu mubyeyi we yakimara kubyumva bahise batangira amasengesho bayagize iki gihe, ariko nawe aho wabyumvira urayatangira ugihera ukimara gutekereza guhungira mu Mana. Kandi si n'ibintu bigoye, ahubwo ni ibintu bisaba ko umuntu abigambirira gusa. Ibi mbivuze kugira ngo udahera uyu munsi ubara ngo amezi atatu arashize ngo utekereze bya bintu uzabishaka uzabibure. Oya rwose, gatatu mu buhanuzi vuze ikindi kintu, kandi Imana ishaka kuba aricyo ishatse kuvuga, ariko kitazabura gusohora nk'uko ikivuze. Karindwi, kuba bamareka ari barindwi bivuze ikindi kintu kinini mu mvugo ya gihanuzi, ariko batandatu bavugirije icyarimwe bivuze ngo bakubye gatandatu uw'impanda ya mbere, kandi bose batumye kuvuza impanda. Muzabyibuke mu byahishuwe uko bagiye bavuza, nubwo kuvuza kwabo kwagiye gukurikirwa n'ibindi bintu bitandukanye, kandi bavuze bakurikiranye uyu munsi ho bavugiye icyarimwe. Mwene data, ni wowe ubwirwa, wewe wumva ibi nahawe kugira ngo ufate umwanzuro. Ijambo ry'Imana ravuga ngo ntimugahinyure ibihanurwa, ahubwo mugundire ibyiza, mugenzure ubuhanuzi bwose, mugundire ibyiza. Twagira ngo dusoza tugusabe mbere ko dusengera, udehe nimero yawe ya telefone ku muntu uzagira ikindi kintu yifuza kukubaza, wenda ntabashije kukubaza muri kano kanya yabasha kukuboneraho. Murakoze. Murakoze cyane. Nimero yanjye ya telefone 07 78 79 116. Wenda nasubiramo 07 78 79 116. Umva rizo. Yego, ngaho dusoreze ngo dusengera. Dusenga Imana. Urakoze Mana nkuru, Mana yo kwizerwa, ubuhungiro bwacu, turagushimiye banye natwe muri aka kanya, uradufashije mu buryo butandukanye, izina ryawe nirihimbazwe. Gendana na bene data rero tumaze kuganira, kandi ushyigikire ubu butumwa kuko ari we wabuvuze, umuntu wese asobanukirwe icyo akwiye gukora. Nujyane nabo, nubaherekeze, nubageze aho bagiye amahoro. Cyohere gikomeze kuganza mu isi no mu ijuru, kuri ubu n'iteka ryose, Yesu. Amen.